Njyewe ndasaba abagore ikintu kimwe, ntihazagire umugore uvuga ngo ariko urabona ngo nkorera urugo ngo nijye uhaha, n'ubu hase ntukoze, umugabo se ko haha bikucyurira. Icyo ni ikibazo gikomeye abagore barwaye, kandi njyewe njya kugura umurima reka ngo ubundi byari by'abagabo nibo bagombaga kubikana, ntabwo byari iby'abagabo. Uyu mugore rero agomba kurangwa no kugwa neza, no kwihangana, no kwitwararika, no mbese imbuto zose no kwiyubaha. Kwiyubaha bituma atamubwira ya magambo mabi, amucyaha, amutuka, akose no kumutesha agaciro. Agomba kudatesha agaciro. Urumva ushobora kubuteretse, wamuteretse amazi aha yarashyushye ugiye gutsamo ifu y'igikoma, akaba araje akubisemo ikibuno yarawe akavugutura ibintu bigacika bikayoba. Umunyabwenge yigize kumva bavuga ko ubuki cyangwa isukari cyangwa se igi urimeneye ahantu hahiye ako kanya uhita bipfubye mu ntacike igisebe. Ariko umuhanga uzi filozofi nyinshi akavuga ati hari igihe bavuga ngo iki isukari, akabanza agahangayika ho gato, ariko ntahita akora igikwiye kuko mu minota nk'itatu utarapfubye umuntu. Yesu ashimwe, ikaze kuri Kwemerwa TV. Turi kumwe na Jacqueline Mukashyaka, bazi ku izina cyane rya Mama Arufa. Turarikiye kumva ijambo ry'Imana ndetse n'impuguro. Reka twubahe Imana dusenge. Mana, turagushimiye, tugushimiye ubuntu bwawe n'urukundo rwawe rwiza, tugushimiye ko duhaye umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Reka Umwuka Wera abe hagati muri twe, mu izina ryawe Yesu, amen. Uyu munsi rero ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana riboneka mu Migani ibice 31 umurongo wa 18, ariko tutari twahasoma. Mbere yuko tuhasoma, mfite umutumirwa kandi umubyeyi mwiza unejeje kandi mukuru kandi ufite ubunararibonye mu kigendanye n'ijambo ry'Imana kandi no mu kigendanye n'umuryango tugiye kuganira. Reka rero tubanze tumwakire, tumuhe ikaze. Yego, ndagushimiye cyane Jacqueline. Murakoze cyane. Turabashimiye kongera kuza kubana natwe. Amina, ndagushimiye cyane. Nirinze rero kuvuga amazina yanyu, muratwibwira. Batwebwe banini. Yego. Jacqueline Mukashyaka, ndagushimiye cyane. Nitwa Colette Mukandemezo. Jacqueline ndamukunda, umukobwa wanjye kuva muri 2015. Umwaka ndawibuka, twahuriye ahantu mu ivugabutumwa, mbona ukuntu abwirwa, mbona arimo amagambo y'ubwenge. Ndavuga rero uyu mukobwa nanjye azajya mbera umutumirwa. Nuko byagenze, nkajya mutumira mu kiganiro cy'umuryango, hari n'igihe avuga nkumva nyine nkumva namuhobera, nubwo tutari hari n'igihe avugira ari kuri telefone, hanyuma ariko nkumva ndanyuzwe pe, amagambo meza yo kubaka umuryango. Ndagushimiye rero kuntumira kuri uyu munsi, ndizera yuko turi buze kugira n'ikiganiro gituma abantu bumva bagize ubundi bumenyi bwo kurushaho kubaka umuryango, kuko umuryango ndawukunda cyane, ariko cyane ubyumva. Yego. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nubwo tumwakiriye nka Mama Colette kuri RBA, tumwakiriye hano kuri Kwemerwa TV, ariko ndashaka kumubaza akabazo k'amatsiko. Ariko buriya ko tujya kuganira ijambo ry'Imana, uri umukristo? Yego, ndi umukristo, nsengera ku itorero rya Kacyiru muri paruwasi ya Kimihurura. Umurimo wanjye ni gukorera ubushake, mba ndi ahantu nigendera gusa. Nkunda kugira umwanya, iyo ngize amahirwe yo kubona umwanya nshobora no kujya kwigisha aho bampamagaye ku birebana no kubaka umuryango. Kandi rega ngira ngo murabizi ko umuryango ari ijuru rito. Iyo tuvuze n'umuryango burya tuba tuvuze n'Imana, tuvuze na Bibiliya icyarimwe, kuko Bibiliya ni ryo tegeko nshinga ry'abasenga. Hanyuma urugo narwo, kuko ari urw'Imana, birumvikana ko itegeko nshinga ry'abasenga ni iki gitabo nyine aricyo Bibiliya. Iki gitabo ndagikunda cyane, ndagikunda, ariko mboneraho gushimira umuntu witwa Ingabire Inyasi. Rero ubundi aha twakinnye kakawete muri groupe mbamo, nayo mbaramutse cyane, ni groupe Umuriro, dusengeye Bweramvura. Noneho ariko natangajwe nuko amagambo nanone ibijyanye no gukina kakawete cyangwa guhana impano biri muri Bibiliya. Mu gitabo cya Esiteri, igihe Abayisiraheli bamaraga gutsinda, bivuge ko bari batsinze Hamani washakaga kubica bose, niho harimo amagambo avuga ko
bazicara bakaganira bakanahana n'impano. Ndavuga kumbe nabyo biri muri Bibiliya n'ikintu cyiza rero. Umuntu amuhanye impano ni nayo mpamvu habamo n'intambara. Ikintu cyose Imana ibishyigikiye kibamo n'intambara. Hari uvuga ati ariko dore yagiye ko bampaye, ariko ngiye dore ngiye numvise nguwe neza. Nyiri ibibanza rero Inyasi ndamushimiye cyane, ubundi tumuhimbanye. Nyiri ibibanza nirihimbana nuko amazina ye ni Inyasi Ngabire. Ni ukuri numvise nguwe neza, sinabona ukuntu mbivuga. Ni impano yangize ku mutima, numva ndanezerewe. Noneho nayifunguye nkiri mu nzira ngira ngo njye muturi tuntu twari turimo, ye baba umunezero urandengana. Abantu twari kumwe nyine ubona birabayobera ko numva sinzi ukuntu nabivuga. Ni impano ikomeye cyane. Itegeko nshinga we y'igihugu tujyamo nanezerewe cyane. Abiki gihe bakeneye ijambo ry'Imana. Yego, n'abacyagiye cya kera kuko ryanditswe kera bari barikeneye, kuko nyine utabonye umutsima utera imbaraga ntago waba. None se waba utarya? Ntago bishoboka. Ugomba kurya ukagira imbaraga zo kubasha gukora umurimo wakugaburiye. Bivuga gutyo kuko Imana niyo itugaburira, yangiza ikaduha n'imiryango ko ari yayo, tuba tugomba kuyikorera. Ariko twifashishije iki gitabo kirimo amagambo yose washaka, yose ashoboka y'impuguro ari muri iki gitabo kugira ngo ushobore kubaka imiryango. Imana iha umugisha uwo muntu wiyemeje kuguha impano. Imana imwandikire. Kandi tunararikiye kwibutsa n'abandi bagiye bagambirira guha abandi impano. Hari n'igihe babihiga bakabivuga, ariko kubisohoza bikanga. Bibiliya rero ivuga ko rwose umuntu agomba guhiga kandi agahigura. Yego. Imana rero ibakomeze kandi bagirire neza. Ubu rero tugiye kuyitaha iyo Bibiliya, tugiye ya magambo. Imigani ibice 31 umurongo wa 18 kugira ngo tuvuge intego y'aya magambo. Imigani ibice 31 umurongo wa 18 abariho dusoma. Ndaje mbarebe imigani inyuma ya ariko iyo Bibiliya ni shyashya koko. Ni shyashya. Ndamurabe imigani ibice 31 umurongo wa 18. 31 umurongo wa 18. Kandi nijoro itabaza rye ntirizima, afatisha ukuboko ku rumambo ruriho ipamba, intoki ze zigafata igitabo aho tuzi. Uwo murongo. Murongo. Nashakaga ko tuvuga iyi nteruro ivuga ko nijoro itabaza rye ritazima. Ni umugore rero wari kuvugwa ahangaha. Yego. Ndashaka rero ko tuganira intego ivuga ngo hari igihe umugore arwana intambara ariko igihe cyagera akananirwa. Umugore wananiwe ni igiki ijambo ry'Imana ryamufasha ngo akomeze kubaka urugo rwe rwiza? Umugore igihe yananiwe aba afite ibintu bimunaniye. Igihe yananiwe ni ibiki byamufasha biturutse mu ijambo ry'Imana kugira ngo abashe gukomera, yongere yubake urugo rwe rwubakike. Imana itugirire neza cyane. Ahangaha rero basomye kuraharaho abona ibyo kurya, abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro, kandi nijoro itabaza rye ntirizima. Ni beya ya 18 nibyo. Kandi nijoro itabaza rye ntirizima. Itabaza rye ntirizima. No kuvuga ngo wakwibaza ngo ese uyu mugore tumugereranyije nk'aho ari itabaza, kandi nanone baragaragaza ko nijoro iri tabaza ritagomba kugira gute kuzima. Ese iri joro ni iki? Iri joro ni iki? Ijoro rero hari ndibivuga ngo ijoro rirakuze cyangwa se ngo ijoro rirakuze murinzi we. Ijoro ubundi ni igihe ahantu haba hatabona, kandi ikindi cyitwa tuvuze itabaza itari aho rigiye, niyo hari mu mwijima hahita habona. Mbese riburizamo umwijima, bivuge gutyo. Umwijima wabuditse bikomeye hakazamo akamuri gato cyane. Sinzi ari abantu wenda ndavuga ngo sinzi koko ni nabyo, ariko hari abantu batazi inyenyeri zo mu gasozi. Mu gasozi hari utuntu tw'utunyenyeri dutoya k'udukoko, nimwe batugira gutya tugacana ukatubona mu byatsi. Hari igihe ducaniramo hasi cyangwa se tukanaguruka mu kirere. Utwo dukoko rero rimwe na rimwe tujya niyiza kutwitegereza, ariko mama turagenda twanya mu ihene ukuntu. Iyo kamuritse uhita ubona ahantu hakeye, urumuri rukaboneka, umwijima ukaburizwamo nubwo nta yandi matara ahari. Bivuze ngo umugore we agomba guhora aritabaza. Ubona kuvuga ko niba agomba guhora aritabaza nuko abona hari umwijima.
umwijima icyo gihe ukaburizwamo rero. Ahangaha igitabo cy'imigani kivuga umugore cyane, umugore w'umutima. Ese ninde wamubona? Harimo amagambo menshi agenda avuga umugore, kandi bikagaragaza ko umugore akora ibintu byinshi mu buzima, byinshi bishoboka. Abanyarwanda bo nyine koko umunyarwanda yarabivuze ngo umugani ugana kariho, na Salomo nawe yajyanitse mu migani. Ibyo yavuze nibyo, kuko umugore mu byo ahora nabyo bya buri munsi nabigereranya n'umwijima. Bimuvuna, bimugora. Uzi kumara amezi 9 uzi ko ufite umurimo wo kurema, hanyuma muri icyo gihe kikaza hakubitiraho kuruka, hakaza kubura peti, kunanirwa kurya, yemwe ugashobora kuba ugiye no gukurikiza ufite igihe gito natimperura, hakazeho ko ugomba no guteka abantu bakarya. Nakunze kuvuga guteka, barakubaza bati turarya iki? Nubwo yanashoboka ko butarabihashye, atari wowe ushinzwe kubihaha cyangwa se atari utanga amafaranga yo kubihaha, ariko iyo bagiye kubaza ngo turateka iki, ni umugore babaza. Hanyuma ufite intege nke cyane, nibyo mvuga nyine ngo nibyo ugiye kugeraho, ukaba urimo urakurura kurya, uracira umerewe nabi cyangwa se unarwaye birasanzwe, ariko bati turarya iki? Niba ugize ku minsi atari uvuga ukuntu umuntu aba ari mu bitaro, bakamubaza bati tugutekere iki, bakakubaza n'ikibiritaho kiri kandi uri mu bitaro. Ibyo bintu ndabigereranya n'umwijima, birakubaza ukavuga uti ariko kuki bataza ahantu biri, ariko nta musimbura ufite, ntawe nyine, ntawe, kandi ugomba kubivuga ukeye, ubuwe. Navuga ngo kubivuga ukuvuga ubuwe neza. Iyo utekereje uyu murongo, njye natekereje undi nanone muri iki gice wa 25. Umurongo wa 25 nari nanawanditse sinigwa njya kure rwose. Umurongo wa 25 muri iki gice cya 31 uravuga ngo icyubahiro niryo myambara ye, kandi igihe kizaza azaba giseka atacyitaye. Icyo gihe kizaza ntabwo ari icyo gihe kizaza, nicyo nyine azaba giseka atacyitayeho, kubera ko afite yabaye icyubahiro myambaro ye. Kandi mu gihe cy'umwijima, iyo utabaye maso itara rimurike bitabaza, ushobora nawe nyine umwijima ukabura. ubwo icyo cyubahiro cy'uko urugogera inshingano arize nicyo cyubahiro cye. Ndashaka kubisobanura gutya. Niba harimo abagabo menshi muri iki gitabo, nawe ukoze hasi unyibutse rwose. Harimo n'umurongo uvuga ngo abumbuza akanwa k'ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo. Icyo gihe ntabwo bivuga ngo yarwaye, ubwo yarwaye ngo urabona nyine ngo eshwi, nta kintu na kimwe ntacyo ushobora kwitwaza uvuga ngo uyu munsi sindi uha umwana ibere. Ubwo ni rwo rugero rworoshye. Uramuhembera se umukubita kubera ko urwaye, barakubaza ngo barateka iki se, kandi usanzwe uzi aho biri nyine koko ubabwira ngo se, ariko nawe ntimukabye mwiyoberwa ko ngo ntimuzi ko ndwaye, urabibabwirana ineza. Abumbuza akanwa k'ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo. Itegeko iryo ari ryo ryose rero ubwo riva ku rukundo agomba gutanga. Ni ukuvuga ko iyo ritavuye ku rukundo ahura n'igihano, kuko itegeko n'igihano birabangikanye, ibintu bibiri. Iyo itegeko ryishe urahanwa, mu kurera abana nk'urugero wenda, cyangwa se mu utwite nabyo birashoboka. Ushobora kumva uguwe nabi, ukinuba cyangwa ukiheba, ariko niyo uheba urabiha umwana uri mu nda, kuko ari buze gufata ku rurere rwawe, afata amarangamutima, afata ibiryo wariye, agasombe n'agakoma n'ibindi byinshi. Rero kukubwira ko itanywebwa n'inzoga itanywebwa n'ikawa itanywebwa utwite, kugira ngo ubyumve, kuko icyo gihe urimo kumuha ibishobora kumugiraho ingaruka. Urumva rero niba utwite wakundaga, hari ibintu wakundaga muri byose, nvuze wakundaga nk'agakawa, urakareka kugira ngo wa mwana uri mu nda agubwe neza. Siko bimeze, hari n'amanywa n'ibindi. Urumva ni igihe gikomeye. Ubwo kuri wowe urakita umwijima, uravuga uti akaba ndakundaga kubi, nta nubwo unakararikire gukanura amaso, urakahera ushyira hari ukabwira uti buretse hano hari akazi gakomeye k'amezi 9, ubwo wowe kuri igihe ubaye umwijima uyu munsi, kandi ngomba gucya, kuko uyu mwana ntagomba kunywa kafeyine. Ibyo ukarwara nabyo, wahura n'ibikugora n'ibikubabaza. Yemwe mujya munabibona mu Rwanda, ntabwo bajya bemerera umubyeyi utwite ko ajya gushyingura, ngo yegere imva ajya kurebamo. Ngewe nabitekereje ubundi ndabyibaza cyane, numva baramurinda ka gahinda ari wa muntu ari bwitegereze, agahinda kari buze kugenda kakazagera kuri wa mwana nawe arababara. Uruzi ko umuntu ujya utwita akifata atya,
akagira ituma yifata atya abyara umwana wajya kuboneka umwana yifasha atya ibyo bintu bibaho cyangwa se akagira ikintu yahuye nacyo kimugora kigatuma asuhuza umutima umwana aravuka ajya kumva ati bivuze ngo yose amarangamutima ya nyina nibisanzwe ubwo uso mwijima yagiye ahura nawo wa mwijima urafata ikindi gisekuru niko nibivuga uri ububyare aragendana na wa mwijima biragusaba ubwenge rero wo kumenya icyo ugomba kwitwararika mu buzima bwawe yo kumenya aho ugomba gukandagira yo kumenya aho ugomba kurya n'ibyo ugomba kurya ibyo gutebeza abashaka uratebeza urabika keretse nanone mbonera hakubwira abantu bakuru cyangwa se ababyeyi batabyifuzaga wamize ntacira niko Umunyarwanda yavuze umwana uri mu nda akeneye umutekano wabyanga wabyemera uko wamutwise ibyo ngibyo ntabwo bimucira ishati umenye ngo ibyo umuha byose azabibamo uyu munsi uzi ko n'umwana avuka kubera ko wamuziritse yajya kurira amarira agashoka ku matama adashobora kuba umunwa ngo arire icyo kintu ni kibi kuko umwana urihangana ugashinyiriza umwana agashinyiriza amarira agashoka ku matama uzi amarangamutima bagiyemo imbere umuntu aba aremereye kera ubuzima bw'uwo muntu ntabwo uzaba warabuhaye navuga ngo warabuhaye intangiriro nyayo intangiriro imufasha kuko ibyo bintu tumira nabyo umuntu ashobora kuzabigira umwanya akabivuga ibyo tumira byishimo aho twakwishimye tukarira aho twarize tugaseka ni ibinyuranye ni ikinyuranye n'ikigomba gukorwa bitera umuntu kuba mu babiri umuntu akaba mu babiri kandi umuntu akwiye kuba umwe Umunyarwanda yaravuze ngo akuzuye umutima gaseseka ku muntu hanyuma n'inkivuga uwo mubyeyi umwijima ari uhure nawo numara kubyara ngira ngo murabizi niyo umuntu yabyara bamubaza atabyaye mu buryo busanzwe mbona no kubwira abantu ko kubyara kose ni neza wabyara bakubaza wabyara batakubaza byose ni neza waba wabyaye umubyeyi n'umwana ari yego icyo gihe ukibabara mu nda nyababyeyi itari kanya ngo yegerane urimo urababara urashinyiriza ariko umwana baramushyira ku ibere mu isaha ya mbere y'ubuzima bwe iyo n'umuhondo uzamubera urukingo cyangwa se ingabo y'ubuzima ubuzima bwe bwose kugeza ashaje ubwo nturimo kubabara mu nda mwana kubabara n'umwijima umwijima ukuzonga ariko urarimuha karyonga inshingano zisoze hari umuntu wambwiye ikintu gikomeye numva ndatanga yarambwira ati umuntu bajya bategeka guhita akira kandi arwaye bamubaza ni umubyeyi ambwira n'ukuntu numvise ari amakuru ntarinzi uru ruhu ruba rurimo izindi mpu nyinshi bagenda basatura rumwe gutyo ni impu zirindwi zishoreranye zose bakazisatura niyo mpamvu banatinda mu gihe cyo kubyaza umubyeyi kuko bakazisatura usibye nyababyeyi yonyine ivamo n'ingobyi umwana yari arimo izindi bamaze kumukuramo izindi 5 bakongera bakazihuza bamara kuzihuza bakabwira bati hita uhaguruka ntutinde bati haguruka ugende kugira ngo ukomere ubashe konsa umwana amashereka ashobore kuza utize mu burwayi ntabwo wahembera ku buryo bworoshye yego so umwijima w'uburwayi bwo kubabara kandi cyane ariko konsa umwana ukonsa wariye gusimbura ntabwo ari wowe icyo kintu ntabwo ari wowe amashereka y'umubyeyi n'umwana hari umumaro ukomeye cyane nayo mpamvu abashakashatsi bagiye babigaragaza mu buryo butandukanye mu rwego rw'isi ngo murabizi ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryavuze ko umwana agomba konka amezi 6 nta kindi kintu na kimwe umuvangiye uwo murimo nawe urakomeye ariko ukawukora ugomba kumwosa nyuma y'amasaha 3 nyuma y'amasaha 3 umwana bakeneye ibere muri amezi 6 ukarimuha akonka ukitonda akamenya no kumwosa neza akawonka amashereka barabimbwiye ndumirwa buriya amashereka kwa kundi wonsa wirukanka ukamuhereza agasomaha iminota mike ukamubwira kurinda bamwe amazi masa kwa amashereka agira ibice bitatu agira igice cya mbere cy'amazi amara umwana inyota no kutagira umwuma akagira igice cya kabiri kirimo isukari atuma umwana agira imbaraga n'abyibuha akagira igice cya gatatu kirimo amavuta niyo atuma ubwonko bukora neza niyo atuma amagufa gukura niyo atuma nyine ibyo bice byose amashereka arabifite ngo umunsi rinda ari kwirinda amaze kurihumuza cyane akarihumuza neza hagati y'imyaka 17 na 20 ubundi akarihumuza akabona kumuhirinda naho umuntu ushobora kumuha amazi masa akazagira imirire mibi kubera byabaye ubwo nibwa tuzagira igihe usibye nijoro wenda nubwo buzima busanzwe muri rusange hari n'igihe riba ijoro rindi ubona koko ry'umwijima ribuditse cyane wenda akaba ameze gutyo
tuzi ko umubyeyi nyine abyara bakamuhemba none hari se igihe aba agomba kwishakira ibizamuhemba akabanza akajya kubishaka ku mwana akabishaka mbere akabishaka mbere hariho n'uzo uwo mwanya agahita yitekera agateka uwo afite atamureba n'irihume Imana imuha imbaraga ndagira ngo nkubwire ngo none se abantu sinyabusa hari igihe ashobora kuza nyine ari nka wa wundi nanze kuvuga izina rye nanze kwirwa ndivuga ariko umenya nyine ngo ni uwo nyine none se w'umwana uramushyira he ngaho umwana wumukuremo umwana wanjye kuremo n'umwana wa ntuje abantu bajya ngo ariko umwana wanjye wewe ngo ntunkorere ku mwana wawe se ni wenyine waje umuzanye ko erega no gutwita se byo tutangiriye kera abakobwa bajya gushaka kugira ngo biba byoroshye guti baba we noneho ibintu ngiyemo nibi ukabyemera ukabyakira byera bikakubera uburyo hari watubwiye ngo yavuye kubyara ageze mu rugo bamuha piriyavi ubwo urumva uri umubyeyi uracyafite urubisibisi rw'ububyeyi urahageze nyir'inzu nyine ni ngombwa afite uburenganzira bw'inzu wenda arayigurishije arashaka kuyikorera amasuku hari impamvu runaka zitandukanye hari n'igihe waba utaranishyuye utarabonye n'ubwishyu ni byinshi mu buzima abantu bahura nabyo ari ubwo bukene bwinshi ari n'ibindi bishobora kuza bigutunguye utahamagaye nk'umwana akarwara nk'urugero ushyira hasi uragenda ugaterura umukuru ashobora no kutarwara indwara igaragara icyo akavuga ati kumva sinzongera gukora mama gutya akageza akakwisiritaho ntumenye ibyo ari byo nawe ushyiramo nyurabwenge ukavuga uti uyu muntu ashobora kurwara ubutabire ntabaye maso ngo menye icyo nkora ukaryamisha umutoya ugaterura umukuru hanyuma ukamuzembagiza nyine kugira ngo hano urumva ufite umugongo udafatika udakunda ariko uba ugomba gushyiramo ndetse ni nayo navuga ngo abantu bakwiye no kubaza iyo ubajije menye icyo ukora se ndabigirane ko mfite umwana nkurikije akaba arimo kwicara cyangwa ko yasubiye gusoma ku buriri ndabigirane ushobora kujya gutyo ugakubita kandi uramukubita arimo arasaba uburenganzira bwo ati ngewe ko batanterura ushobora kumukubita noneho akareka kugusobaho akanabwitumaho ukagira ngo nicyo gisubizo wagomba kubona si umugoroba ukugereyeho si ijoro rikugereyeho umwijima wabuditse wabuze icyo ufata wabuze n'icyo ureka ahubwo hari abagabo bamwe na bamwe si bose bavuga bati uko murushaho kugenda mubona abana twe ntimutwitaho ubwo urumva nubwo ari kurwana n'uwo yose anucutse umugabo nawe aramurindiriye hariya ko yegera ameza ko afurirwa ko bya bindi byose za nshingano zose ahangaha rero umugore arantangaza biriya yamuvuze ijambo rikomeye aravuze ngo umugore ni nyina w'ibihumeka byose ngira ngo inshingano iroroshye niko ririmo hano muri iki gitabo ni nyina w'ibihumeka byose ubu iyo ubaye nyina rero w'ibihumeka ibintu byose niwe biba bireba reka no kuri ibyo ujyayo no ku gitungo two mu rugo twose nk'umutavu inyana y'umutavu aba afite inka ubundi inyuma n'umugore cyane umugabo yakwahura ariko ubwo bwatsi niba bwahebwe nk'inyana umugore atabaye maso inyana yazagira ikicwa n'umuze ukaberwa icyabaye uramenya uruhinja ukekeye umenye inyana yo mu rugo nujya kubona ubona nyina nayo irazira gushimashima niba ava guhumuza umenye ngo nayo urayigenera ushobora no kutabyibuka ntibikibonye ayo mata yo kunywa utabyibuka inkoko ntizizongere gutera kuko ntawe ubuze kubuka kuziha amazi yo kunywa ubwo birakureba ntugira ngo navuye muri Bibiliya uko umugore arebwa n'iyo mirimo yose imirimo yose kuyihagararira si ukuvuga ko ari ugomba kuyikora byanze bikunze ariko agize abantu bo kuyimufasha utabibucisha uti dore inkoko nyabuna ziranywa amazi ntabwo ari ubimenya bamenya ibishyimbo bahishije uti nyabuna mwibuke ya hene ihaka cyangwa se ifite utwana mwibuke kuyihama mingo wajya akubwira ati ayiwe atari kuzi ko nayamennye ukabivuga umunsi neza ukongera ntabwo urambirwa ikintu gitangaje cy'umugore nibyo byatabaza nturambirwa uhora uvuga ukavuga ariko kandi ukiga kuvuga neza ukiga kuvuga n'itegeko ryawe rivuye ku rukundo kuko uvuze nabi bipfa byose ngaho rero noneho intabire aho bahinze bazatera intabire mu gihe udafite umwanya wo kujya n'utavuga ko bayitera intabire bari butere cyangwa se niba bagiye gucurama n'ibishyimbo bamwishyura ujye kure usanga byose byarameze bimeze nk'ikizi nk'amasaka basutse ahantu bitari buzere ujya gukuramo usukira niba utabaye maso abajya kuryama
barajya kuryama ibiryo bidahiye usanga barakumbagaye muri salo, burimo burasinzira gutya kandi nawe aburare kandi ibiryo bihari cyane bihari. Mbese uwo mugore agomba guhora ameze atya. Itabaza ni muri byose uko tuntu twose hari abantu bibwira ngo ibibazo ngo nuko haje ubukene ngo haje ubukode, umugabo yarantaye akagira ngo nibyo gusa, umugore ararwana, ibirushya ni byinshi kandi biri mu nshingano. Uburwayi abantu basezerana amagambo akomeye, sinzi niba bajya babyumva ibintu basezerana ngo nuko rero tuzabana ngo mu byiza no mu bibi, ngo wa muzima cyangwa urwaye, hanyuma tukazatandukanwa n'urupfu. Sibyo? Ese buri indwara niyo gusa twavuze ko waba urwaye nk'icyo gisebe, ndaje kubwira indwara nyinshi abantu barwaza ntibabimenye. Umuntu ashobora kuba arakara umujinya w'umuranduranzuzi. Ubundi kurandura inzuzi kirazira. Kirazira bavuga muri kurandura inzuzi rwose babonaga kuri inkunguzi. Uwo rero ukibwira ko atari umurwayi. Uwo ni umurwayi utari ku muntu nashatse, nawe rushya kubi, yewe baba we, niba wagira ute ninde shima. Bya bindi warahiriye hanyuma warahiye uburwayi, ubwo se si uburwayi, tuzaba uburwayi. Kandi rero yaje urakara ko mu marayi, igufwa ryo mu magufwa ye, bivuze ko rero ubwo aho uri nabyita gute, inclusion muzi ko nyita mu Kinyarwanda, aho hantu urimo muri aho hantu hararwaye, nawe ntabwo uguwe neza. Ariko nubwo utaguwe neza urasa n'urebera ku ruhande gato wo kurwaza hahandi ngo hakire. Biragusaba imbaraga zikomeye uhabwa cyo kora umugisha nuko Kristo aziduha. Yego, icyo nkundira Imana yacu. Bibiliya ndayikunda, ina amagambo menshi. Iyi nzira amagambo nari natekereje cyane, hari tuzagenda mwanya kuraganiraho. Inzira ducamo ni inzira iruhishe. Muri ibyo yavuze ngo mwitange mutazananirwa mukigenda, muryo umutsima utera imbaraga, hanyuma mumwe no ku mazi y'ubugingo. Ariko hakaba n'ijambo rivuga ngo iyo nzira ni y'abantu abagenzi baba ari abaswa ntabwo bazayiyoba. Bishatse kuvuga rero ngo umuswa ntabwo ari ikinyuranyo cy'umunyabwenge, ahubwo umuswa umunyabwenge ashobora kuba umuswa. Ahubwo ikintu umunyabwenge yaba rero ni umuhanga, cyo kwa ntiyaba umupfapfa. Mu kinyuranyo cy'umuhanga ni umupfapfa. Ikinyuranyo cy'umuhanga ni umupfapfa. Oya, ikinyuranyo cy'umunyabwenge ni umupfapfa. Naho umuhanga we kubera ko umuswa umunyabwenge ashobora kuba n'umuswa ntacyo bitwaye. Kuko Bibiliya iravuga ngo ntubyibuka se, ndaje mbisobanurireho gato. Bibiliya iravuga ngo kumenya Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo nzira batubwira ni iyihe rero? Ni inzira ducamo duciye kuri Kristo. Noneho iyo nzira abayicamo niyo baba ari abaswa ntabwo bayiyoba. Ese kuvuga ko ari abaswa bivuze ko bameze bati abaswa bari iri umuswa hari ikintu kutamenya Imana ntabwo ari ubuswa. Kutamenya Imana ni ubupfapfa. Ni ubupfapfa. Ngira ngo abantu babyumve cyane. Hari aho nshobora kubona bibusanira ariko ndaje nongera ibisobanuro gatoya. Umunyabwenge ni umuhanga. Ibyo byombi arabifite. Cyakora umunyabwenge ntashobora kuba umupfapfa, ntabwo bishoboka. Umuhanga ashobora kuba umunyabwenge icyarimwe. Umuhanga aramutse ari umunyabwenge ntabwo yaba ari umupfapfa, ariko umuhanga aramutse atari umunyabwenge yaba ari umupfapfa. Kuko gupfapfana urimo kubyumva, gupfapfana cyangwa gupfapfana no kuba waruzi ikintu, tuvuge nk'urugero boroshye ntacyari mu bana. Ababyeyi basabwa byinshi. Wowe kimwe dushashana gutyo ushobora kuba utetse, waba uteretse amazi aha yarashyushye ugiye gutsamo ifu y'igikoma akabaraje akubisemo ikibuno yarabawe akavuga uti ibintu bigacika bikayoba. Umunyabwenge yigize kumva bavuga ko ubuki cyangwa isukari cyangwa se igi urimeneye ahantu hahiye ako kanya uhita bipfubye mu ntacike igisebe. Ariko umuhanga uzi filozofi nyinshi akavuga ati hari igihe bavuga ngo ngiki isukari, akabanza agahangayika gato ariko ntahita akora igikwiye, kuko mu minota nk'itatu utarapfubye umuntu haratutumba hakabyimba. Ariko agishe ku kanya mu wa munota wa mbere. Kandi akenshi hari ibyo biba biri aho mu rugo cyane. Amavuta se wabuze amavuta, wabura isukari, wabura
wenda tuvuge ko amajya aboye ariko uyafite n'ababyeyi mbibutse cyangwa mbibabwire ko ari byiza kugira utuntu twinshi aho umuntu dushobora gupfubya ku buryo bworoshye. N'amata yishyushye yashyushye gutya ariko atarimo atari bushyuhe nyine atari uyisiga umenya uburyo ugasiga rwose. Hanyuma umuhanga akavuga atari kujya y'ubundi bavuga nta mahimbye uretse ndaje wenda banamuhamagara akaba yitinzeho gake ati bwose abaye mbese hari ukuntu abahanga bashyiramo ibintu byo kubanza kwibaza byinshi no gusesengura hanyuma yewe nasutseho yamagi vuba vuba umwana uwo akavuga ati baramutyaga buriya sininjije yavuze iby'amagi yabikuye hehe. Rero umunyabwenge agira kubaza akandi kagero naheraho nageze ku mwana wagira ikibazo cyo gushya nk'umubyeyi utwite arabaza ese mwenze nambara iki yajyana no kujya gise kiragukubita we abagabo nyine nta kundi ntimuzabimenya. Ni ibintu bikomeye uraborohera da batamenya ngo bimeze bite ibyo aribyo byose ariko igise gifite ukuntu kibazo wagira gutyo bakabwira bati ngakabwira ati yate wisunika ati umwana ntaraza ukibaza ati nimfunga umunwa umukuru amanuka ndakora iki kugira ngo nasunika vuba hari ukuntu ubwenge buza kwita bibaza uti wagira atya ko umuka ntumanuke kuko uramutse umanutse urangaye gato ukamanuka wasaduka kandi inzira y'umwana itarafunga kuko bikwiriye. Bivuze rero ngo umugore ufite itabaza rihora ryaka naho ashaka igisubizo intore ntiganye ishaka igisubizo. Umuntu ararwaye unaniwe hari umuntu wikurura indwara unaniwe kumufasha ngo ariko ubundi ugeze neza ko uzashaka n'umuntu umeze utya none se umuntu umeze utyo niba igifu cyaje yakizaniye niba yega na sida nayivuge nayo abantu bajya bibwira ko ntabwo umuntu ayirwara abishaka nubwo yagira ibyago akaba yakoze ibyaha ariko nta wifuza kubona ibibi kandi ibyiza bihari. Uwo muntu wawe nta kimukuraho ko akomeza kukubera uw'agaciro. Wazuze inshingano zawe umugore nyine wararahiye cyagenda yego hanyuma rero ugatangira ugakanura oya data we navuze uwamize ntacira urwo rugo uragomba kurwubaka kugeza ku iherezo. Ufite umuntu ukurwanya witwa umwijima uwo ni umwana udashaka kubaka urugo mugaruka inyuma gato ujya kurushinga barakubwiye batehe ubundi uzarushobora uriya mukobwa dore nyine agashinga ihembe ubundi ni umushizi w'isoni ubundi do ntagira ibyo yitaho ni nyiramarizo wibereyeho mbese bakwita amazina iyo bashatse ariko se ubundi buriya azi iyo biva n'iyo bijya. Umuntu tujya tubona utajya nunama ubwo yapfiriye hahandi kera wa mubyeyi wakubyaye hari we atamenye kumufasha ukiri mutoya wagutoza wamara kunywa igikoma akakuyorera ukagenda ntiwandurura igikombe wagira ibyago ntujye kwiga no mu ishuri barara bagutyaze bakumenyesha uko ugomba kubigenza. Hanyuma imeze bityo impagazi nyine uwo muntu wabaye mu mwijima ntibamenye icyo bagomba gukora nk'umubyeyi ko aba bose ugomba kumenya abakonja mubizi ko ufite abana umwe agira cy'amazuba akifubika undi imvura yagwa akajugunya agapira akagenda areza agatuza ukamenya bajya agacera akunda agaceri avuga uti uyu munsi ubwo watetse ibirayi runaka araburara nawe ukamuhengekera ku ruhande. Se wa mugore ufite itabaza muri abantu bose bo mu rugo nta n'umwe usigaye uzi guteka inkono zinari 3 cyangwa 4 akaba n'urya ukamenya ko ari burya karoti undi akaza kurya dodo hanyuma ukamenya ko bose bagomba kubona izo ntungamubiri utabikoze hakagira ugira ikibazo cy'imirire mibi cyangwa kugwingira. Ntabwo umwijima waba ukuzonze. Turakomeza kwibutsa ko turi kuvuga ku bintu umugore ashobora kunyuramo akumva biramunanije akumva arananiwe akavuga ngo si ibi bintu hari n'igihe avuga ati ntago nari nzi ko ibi bintu bizaba bimeze bitya hari n'uvuga ati rwose ndumva bindambiye ndumva hari n'uvuga ati nge ndumva nanabivamo hari n'abapanga kubivamo akagambirira kubivamo ariko twumvishe ko umugore muri we harimo igisubizo ntago aganya ahubwo ashaka igisubizo cy'ibyo bintu byose kandi akabivuga atarakaye. Navuga ngo mu ncamake rero kugira ngo uyu mugore azashobore guhita muri ibi bintu bikomeye bisa nk'ibintu byamunaniye nuko agomba kugira intego yuko atagomba kunanirwa uryo nyene nakubwiye ngo isezerano rirakomeye. Uzi ikintu cyitwa karamatariko ni ikintu kidacika kitarangira kirangizwa arunanirwa avuga ati ndigende hanyuma se agende namara kugenda binanirwa kuba ejo bazavuga ngo yavuye mu nzu agiye mu yindi kandi ntabwo azagenda ngo yicara
ngo arebe cyangwa ajye mu kandi ntabwo yaba agikomeje kuba ryatabaza weshwe none se nyine urumva ahabaye umwijima utamuritse ngo habone kandi ndababwiza ukuri niba hari ikintu cyiza kibaho nabonye iri jambo ryo mu migani rivuga ngo bumbuza akanwa k'ineza kandi itegeko ry'ururimi ryo riva ku rukundo ni ikintu kigari namwe nimundebere cyangwa mumbwire umuntu waba warahinduye no kumubwira nawe hari ibintu bagiye bakunda kuvuga nk'abantu wenda nk'umwana umwe yize ku ishuri akajya kubagana aruhanya bandikira umubyeyi baramubwira bati uyu mwana we ntabwo tumushoboye uyu mwana rwose ntitumushoboye mushake ukuntu mubigenza umubyeyi afata urwandiko aruhambuye arusoma amarira ashoka umwana ati shora mama ati kurimo kurira ati bigenze bite ati nuko ndwara aje ku ishuri umubyeyi ati mwana wa ati nuko ati ufite ubwenge ati ku buryo iri shuri utakomeza kuryigaho wajya kwiga ahandi ati ufite ubwenge bwinshi ko ntiyamubwira icyari kiri mu rwa rwanda umwana yagiye ku kindi kigo aratsinda neza no gukubagana kwa gukubagana bavugaga arabireka bivuze ngo yamugaruje ubugwaneza umwana we urumva yagize mu gihe kuko yaranabivuze ati nuko narwanya ku ishuri rero ntabwo bishoboka ko umuntu agira ikibazo kimugoye ngo nurangiza usunike ujugunye hariya ahubwo umufata uramukanda impore ubundi wakabaye ufata umuntu ukamuhumuriza mbere yo kumujugunya hanyuma digwaye indwara ko mbona no kubwira ababyeyi kandi uragwa oya kubera iki sari bugwe ntabwo ari bugwe kandi ntacyo uzimarira ibyo biragatsindwa umushyize mu mwijima wagushyira mu mwijima wareba mushyire mu mucyo ahubwo mufashe Jackie dufite ibintu byinshi tugomba gukora bikomeye umugore rero ndacyari kuri batuye ndacyari ku bana bato ariko bamaze no gukura twibwira ko bakuze ahari twebwe tudafite icyo twabamarira bahura na byinshi nibwo batangiye kwinjira hari ugize kumbwira ikintu gikomeye ngo ni ikidini inyenyeri y'ubuzima ndaza kukibuka icyo kintu umuntu aba yinjiyemo ariko abagore ndashaka ko abana dusa nkaho tuba tugabanyijeho ahubwo tukajya twanavuza n'ubuzima busanzwe bw'umugore mu rugo ariko hari igihe umugore ahura n'ibindi bintu bimunaniza bindi wenda biturutse ku muryango biturutse ku bo bashakanye wenda abana twanabavuzeho kandi uwavuga ku mwana ntabwo sinanabirekera kuko niyo bashaka kuvuga hari igihe umugore ananirwa akavuga ati ndananiwe uyu mugabo utaha nijoro cyangwa ntanataha bugacya uyu mugabo utamfasha kurera abana uyu mugabo udahaha guhahira urugo rurananiye hari igihe uvuga uti uyu muryango urananije wenda bashaka no kugira ngo uve no muri uwo muryango umugore akumva arananiwe ku buryo ashobora no gufata umwanzuro wo kuvuga ngo ndananiwe ndigendeye kandi twumvishe mu masezerano basezerana ko hatarimo kunanirwa urumva ibyo bimunanije nabigereranyije n'umwijima uyu mugore azifata gute imbere y'ibyo bintu ahanganye nabyo yego hanyuma icyo navuga ahangaha wenda impamvu uvuga umwana cyane nuko umwana ari wo muntu w'uyu munsi niwe jyewe ubona uyu munsi ubu cyera mu myaka 40 niyo w'uyu nguyu ufite insibo zimwubatse cyangwa se ibumba ryamukoze cyangwa se amarangamutima navanye kera mu buzima bwanjye nkiri mutoya ikibazo kugira ngo ubihurizeho hari igihe nk'urubyiruko areba nk'uwo mugore wananiwe akagenda akareba nk'umugabo wananiwe akagenda umukobwa nawe ati nanjye sinzashaka n'umusore nawe ati sinzashaka none ko turi gutanga amasomo mabi dukora iki uyu mugore ufite ibintu byamunanije kugeza ubwo afata umwanzuro wo kugenda cyangwa umugabo yakora iki kugira ngo atananirwa atica isezerano yagambiriye dore icyo nshaka kukubwira nigeze kuvuga ikintu cyitwa umunyabwenge arabaza kugira ngo amenye uko yagenda muri uru rugendo cyangwa urugendo urwo ari rwo rwose agenda haba ariko hangeze kuki cyapa mbona ntakibona neza urya naciye kugira ngo ngere wenda ngere Nyarutarama arayoboza nta kindi wakora usibye kuyoboza igitabo kirimo amagambo cyangwa se itegeko nshinga ritegeka nyir'urugo cyangwa se rimwereka inzira acamo cyo gitabo ngo cyitwa Bibiliya hanyuma ikintu ushaka kuvuga uyu muntu ubona uyu munsi ari ntakoreka uyu muntu ubona uyu munsi w'umugabo wawe adashobora guhaha uyu muntu ubona uyu munsi adashobora kukubwira ngo ngiye aha uyu muntu ubona uyu munsi ukubeshya ibyo yabyize kera
wowe icyo ugiye gukora rero ni ukumenya uwo muntu gusubira mu bwana bwe niba byanagushobokera kumufasha navuga ngo iki ntubona nk'ubu ko twicaye dutya yewe nkaba yari imodoka yarinde kugira ngo bizakunde ko izi modoka zisohoka hano muri uru rugo nuko yaparitse nyuma ari yibanza gusohoka ikinyarwanda gikomeye bivuze ngo rero uwo muntu yewe turimo tuganira nawe wa mugore unteze amatwi cyangwa se mubyeyi uwo muntu wabaye gutyo cyangwa se witwaye gutyo ntabwo yabaye uyu munsi cyangwa yabaye agushatse kugira ngo aguhime yabibaye kera birasaba yo kumenya amateka ye no kumugenza buke no kumufasha kwisubiramo gusubira inyuma ariko mu buryo bw'ubugwaneza uburyo bw'ubugwaneza biremera nawe ujya kuvuga iwanyu se ubundi barubaka reka da ntibubaka ndabizi nabimenye n'ubundi siko yari yarirukanye nyoko ntacyo bizamara kuko ibyo ntabwo bivuye ku bugwaneza harimo guhangana nyine icyo ushaka kubwira rya tegeko rimwe yarivuga ngo abumbuza akaranga k'ubwenge kandi itegeko rimwe riva ku rukundo ntabwo bivuye ku bwenge kuko ubwenge ntibucurirana ubwenge ntibugira ishyari ubwenge ntibwifuriza umuntu yagatsindwa n'agasari ubwenge ntibukora ibyo ngo ni ubupfapfa igihe rero utamenye gutwara uwo kandi birashoboka kuko hari ababyeyi bigize kuvuga ngo umugore arisha intare ibyatsi sinzi niba ubyumvise ubundi intare ni inyamaswa y'indyanyama umugabo rero bakamugereranya n'intare yavuze ko amurisha ibyatsi ni uko ushobora kumufasha kuva uko yari ateye imbere birashoboka cyane mukaba mubanye akubwira ati ngiye nabonye agafiriti rwose n'agaceri ntuzagire icyuma watazi uko imboga zisa kuko ba bantu bamufasha mu rugo ntawe ugize amutekera imboga bateka agafiriti yakora ibintu bivanze akavanga amakaroni n'igitoki bikaba ibyo umuntu yajya kuri tuwarete bikazanga ubwo ntawe ugize amutoza imboga na kera wenda akiri umwana ntabyo yariye wenda n'ahavuka yabonye adahahira urugo kugira ngo abagabo bose ntibahahire nibyo ashaka kukubwira nyine niba ari byo yavanye kera mu buzima bw'iwabo ugira ngo uyu munsi wa none arabikira atabanje kandi ntabwo abaye ko ari bibi ababibona ko ari bibi ariko imbaraga zo kubyigobotora no kubivamo ni wowe uri bumufata amaboko ute muganire mwasetseye umwibuze turi kunya usheri dore hari abanga ko muvugana waka umwanya ati tuzaganire agahora birashoboka ariko burya katonya ngahagwa ahantu kakagwa kakongera kakagwa kugira ngo ugasoma burasoma pe umuntu wamubwiye neza wibwira ko uri ese Samusoni atarafite imbaraga yari afite imbaraga mbere rero yakoze ikigize mutonganya habe na mba nuko yaramuharaye ariko uretse gato ari umugore babanye imyaka ahubwo ukwiye kumuhara ku icumi umuntu mwabanye imyaka myinshi wenda yaraguhaye n'icyumba cyawe uretse gake ubundi ukwiye kumuharara kurushaho nicyo kizakurinda no kwemera ko ibyo bintu byose bizagera umuntu ukuza ukamukunda ukamuha urukundo ruhagije ukarumuha nubwo byagenda biti mubi no mu byiza bindi uko baba basezeranye icyo kintu ushobora imbanga yese byari byaranze bakongera bagasubirana kubera amagambo nk'abiri cyangwa atatu baragize amahirwe bakabona umuntu baganiriza Imana ishimwe ko u Rwanda rwagiye rushyiraho gahunda zitandukanye hari inshuti z'umuryango hari umugoroba w'imiryango nawe uraha inshuti z'umuryango zirahari n'umugoroba w'imiryango wagira n'amahirwe ukagira n'umuntu mukuru uganira nawe nyine nakubwiye ngo uzi ubwenge urabaza ntujya kwasasa umuntu ngo urugo urwanike kuko abanyarwanda baravuga ngo urutazimwe rurazima ariko kandi ntiwanarwanika hanyuma ukabyihererana rero icyo gihe navuga ngo ubugwaneza bwinshi no kumenya umuntu kumufasha kwireba kwitekerezaho ushobora kumukura muri gutuza ntumutonganya buri munsi mubwira uti ibi bintu n'ubu wagize utya n'ubawonye inturo zirakatsindwa n'agasani niba hari ikintu kibi kibaho n'inturo hanyuma uyu mugore amenye ngo ntiyashatse umumarayika nabo baje mu isi ibyo twari tubakoreye biragatsindwa n'agasani urumva turi mu isi dutuyemo irimo intambara n'ibibazo turimo turamaranira kugira ngo urugo rw'ijuru rito buri wese agomba kubigiramo uruhare ubwo twari turimo tuvuga uruhare rw'umugore uyu mugore rero agomba kurangwa no kugwa neza no kwihangana no kwitwararika no mbese imbuto zose no kwiyubaha kwiyubaha bituma atamubwira ya magambo mabi amutaha mutuka akosa no kwiyubaha agaciro agomba kudatesha agaciro urumva bango erega nawe aba yubashye ngo iyo yubashye wa wundi nawe yubashye kuba n'umubiri nibyo rwose kuko n'umubiri rero dukwiye gufata inshingano ivuga ngo ngiye kubaka urugo yewe nagiye mbese arimo ngiye mu rupfu n'intego
urupfu ntawe urwihamagarira, ariko iyo rugwamo ruragiye. Winjiye muri gahunda yo kubaka urugo, ubwo niko bimeze, nta bindi intego yo kubaka, ukavuga uti ndarwubaka uko bizamera kuza. None se muri mwe yavuze ngo nyina mu misozi nyina mu mataba, ngo niko hose harushya umutima. Ariko nyasa Uwiteka kugira ngo afashe, ngo kandi nawe ntatinde kunyumva. Ni gute se Imana yatinda kugufasha kubaka urugo kandi ari urwaye? Uyihamagaye ngo izigufashe, ntabwo bishoboka. Twongere twibutse abakurikiye Kwemerwa TV, turi kuvuga ko hari igihe umugore arwana intambara z'urugo rwe kugira ngo rwubakike, ariko igihe cyagera akananirwa. Muri icyo gihe cyo kunanirwa rero bamaze kutubwira ko hari ibintu yakwitakamo we kugira ngo bimashe kumufasha kutananirwa. Urumva hari icyo twumvise bwa mbere, kwimenya. Iyo wimenye ukamenya nimba ugira amahane ukagenda uyoroshya, ukamenya nimba uhubuka uhuragura amagambo atari meza, ukagenda uhinduka gake gake, ukubaha uwo mubana kugira ngo habeho kumurindira no kumuhindura gake gake, akabaho nawe ubwawe kwigirira icyizere kuri umugore ushobora gutunganya ibintu bitari bimeze neza bikamera neza. Imana idufashe kandi tugirire neza. Kandi yanatubwiye ko ngo hari igihe unabaza, uvuga ngo ushobora kubaza umuntu ubona mukuru, ubona utakuyobya, urumva ni ukubana neza n'abantu amahoro, kugira ngo muri abo bantu wabanyemo neza havemo inshuti z'umumaro, ibimwe ikugira inama mu gihe gikomeye. Erega nta nubwo ari ugukomera gusa, hari n'igihe muri bya bintu byakunanije, wenda harimo n'ubukene, hari igihe agutiza amaboko. Wa mugore w'imico myiza aramburira ibiganza abakene, akabatiza n'amaboko, akaguha igitekerezo, akavuga ngo nubwo ari wowe uhahira urugo, reka nkwigira agashinga ugize utya wabaho. Kuva kera na kare ubona ko wahiye yakora iki? None se ko azana ibyo kurya bikuye kure abijyana, siko biri bivuga? Yego, niko Salomo yabyanditse. Azana ibyo kurya bye abikuye kure, ugakitegeza n'umurima akawugura, awugurira nde? Niba wawuguze wakoze, si urugo rwawe wubaka. Hari ikintu kimwe erega handi wasomye ngo abona yuko ibyo akora bimufitiye umumaro. Yego, hanyuma ariko bikitirirwa umugabo mu mudugudu akaba ari uhabwa icyubahiro. Ahangaha abantu bibwira ko umugabo yahawe icyubahiro, ubundi nk'uko biri bivuga ni umutwe w'urugo, hanyuma Kristo ni umutwe w'itorero. Ubundi wubashye Kristo nyabyo bikwiriye, wakubaha n'umugabo. Nijyandi watubwiye ko ubasha ari ufite iri jambo ry'Imana akaba nasenga. Bijya kubwira nyine kubaha ijambo ry'Imana no gusenga ufite Kristo. Ntuzibwire ngo uyu munsi ubona niba gukora ikinyuranye n'icyo Kristo arashaka bibi. Jye nabyo ngiye kubivuga. Ntabwo ni bubire cyo kubivuga, nihangane mbivuge. Hari umuntu ushobora guhera ku wa mbere akageza ku cyumweru agenda atazi uko urugo rumeze, kandi nk'ubu ko urugo rugeze urubuto umunyarwanda yavuga ntarukorere se kandi wumva agomba kuba rwe babaho yaba yayobye. Abo nabo babwire ngo ushobora kwibwita ukavuga ngo umugabo ngo yangerageje, ngo urabona yambujije kujya gusenga no gukorera Imana. Nibyo gukorera Imana nibyo, ariko wibuke ko ibintu Salomo ngo ikintu cyose mu mwanya wacyo. Ariko nyine uwo muntu mubwire ngo urugo ugomba, sinzi igihe uzashakira, ariko abo bana utazi uko bameze, bakaribwa n'imibu mu gitondo, ugasanga bakunda kubavuga, ugasanga bashize, warangiza ngo sinarinzi uko baryamye, icyo ngicyo uzakibazwa. Umugabo wawe yashonje yabuze ibyarya, daheruka kumenya amakuru ye wagiye aho ngaho. Ibyo nabyo nyine nibyo abantu bajya babimenya, bamenye gushyira ku munzani ibintu byose bikoreke, kandi bikoreke mu buryo bihesha Imana icyubahiro, n'urugo rwawe narwo ntirugawe mu mudugudu bavuga ngo ariko hari umugore wawe niba haba niba adahaba, ntabwo mbizi. Ibaze nawe abantu bavuga ngo urumva ni ugusenga rero, ni ugusenga bamaso, wirinde kandi usenge, bigomba kujyana uko ari bitatu kugira ngo bishobore kuba byuzuye. Hanyuma umugore kugira ngo ahora aritabaza nuko ahora aseka igihe cyose atakitayeho. Hano mu migani aho wasomye ibice 31 ku murongo wa 17 aravuga wa mugore nyine, uyu mugore turi kuvuga nyine ngo akenyera n'imbaraga agakomeza amaboko ye. Yumvikana ko bya bintu bya joro aribyo twagaragaje, na bya bintu bikomeye biruhije mu bana, ku mutware, ku bari muri urwo rugo, ku miryango, nuvuga ngo agomba kwisubiramo akongera agakenyera kugira ngo ahangane nabyo kandi abishyira ku murongo. Ngewe ndasabira abagore ikintu kimwe, ntihazagire umugore uvuga ngo ariko urabona ngo nkorera urugo ngo nijye uhaha, n'ubu hase ntukoze, umugabo se ko haha bikucyurira. Icyo ni ikibazo gikomeye abagore barwaye, kandi njyewe njya kugura umurima. Reka ngo ubundi byari by'abagabo nibo bagombaga kubikana, ntabwo byari iby'abagabo.
byari none iki gitabo se iki byari by'abagabo none bikaba barabyanditse muri iki gitabo bati ko ubu nitegereje umurima nkawugura nkabaho imyenda nayo nkayicuruza agatera n'urutoki rurimo muri mu migani utera urutoki we ntukiri igitoki wa mugabo ni icyacu mu muryango amaso abagore dufite imbaraga ni ukwimenya hari igihe wenda bahingira urutoki ari we wenyine ariko agashaka kwitwara arashaka kwitwara nka wa wundi wahinze urutoki undi wenda ari hariya mu ikawa umwe yagiye gucuruza inyanya undi yagiye gucuruza imyenda urumva bari buhurire hamwe agashaka kwishinga ba bandi bafite amaboko magari ko nimba ushaka gusiganwa nta bintu by'isigana bihari umugore n'umugabo ibyo bakora byose ni iby'urugo rwabo nuko nguko mbyanzuye n'iby'urugo rwabo ariko hari igihe umugore areba wenda akavuga ati urugo rwanjye abandi baratembera abandi bagira gutya abandi bikaba byatuma ananirwa kubera kwinjizamo ibindi bitekerezo ntabwo wubakwa nk'urundi bibiliya ngiye iratwubatse twebwe dushaka ibyo kurya tubikuye kure tukabizana mu muryango wacu ntabwo iyo kwirirwa twisobanura ngo kurabona ngo ariko abandi baramaze urugo rwawe rwubatse uko niba ushobora no kubibona imana ishimwe nigera umushahara mwinshi utazavuga ngo umugabo umurusha umushahara mwinshi ngo hara uri mutima w'urugo hari igihe abantu bakugira inama ngo kujya kuruhura mu mutwe mugatembera hanyuma mugashakisha ngo uburyo mwinezeza kandi ayo bashyiramo kandi wowe ubaza ibyinjira mu rugo rwawe ntibihuye neza wabishinga ugasanga uzanye ibibazo mu rugo ugira umugore w'ubwenge se ubwo yakora ibyo ntabwo yakora ibyo ngibyo turi kugana ku musozo twari turimo tuvuga uburyo umugore ashobora kurwana n'ibintu bishaka kugira ngo urugo rwe rube amahoro ariko akageza igihe akananirwa kandi yananirwa agashaka kuruvamo kandi bibiliya ntabwo itwemerera kuruvamo ntabwo itwemerera kureka kurera abana n'inshingano zabo yemwe naho abagabo bananirwa wenda akanigendera hari n'igihe anitahira ufite inshingano zo kurera abana imana idufashe rero ibidufashemo imiryango dufite inshingano nyinshi zo kubitaho dufite inshingano zo gukunda abagabo bacu ntitubahararukwe no mu gihe gikomeye kuko hari indahiro twarahiye izageza ku rupfu nubwo twagana ku musozo rero hanyuma tukanabasengera aba bantu baba bananiwe barananiwe kuko ntabwo tubashyigikiye ngo bakomeze bananirwe ahubwo bakenyerane imbaraga bakomeze amaboko yabo kugira ngo bubake urugo rwabo numva ntabwo umwanya ukabasengera nk'umumama mukuru kari mana yacu ure urakiranuka ineza yawe ntirondoreka uri umwami udukunda kandi utwitaho turabigushimiye waduha agaciro gakomeye nk'abagore iyo mbitekereje iyo mbyibutse numva nguwe neza kuko mu nzira yo kuducungura umugore yabigizemo uruhare warakoze mana warakoze ko waduhaye Kristo agaca mu mugore wari kugira irindi koranabuhanga ndetse tutamenya ariko wabishimiye gutyo natwe turabigushimiye turagusabye kugira ngo utwigishe kuba abagore b'ubwenge abagore bakubaha abagore bakubahisha abagore batari banyakazitereyemo abagore bagira impuhwe abagore bagira urukundo abagore bafite impano n'imbuto zose z'umwuka wera kugira ngo bashobore kubaka urugo turagushimiye kuko hari benshi twagiye tubona muri biriya bagiye bazubaka kandi zigakomera bagashyigikira abagabo babo bakabafata amaboko bigakunda mana turabigushimiye bagatabara ubwoko bwabo bwari bugiye kurimbuka uko niko nibutse Esteri kuko yabavuganiye ibwami byari bikomeye Hamani agiye kubatanga ngo barangire ariko arahagarara ariyemeza aravuga ati kugira ngo bigende gutyo rwose muvanye mu Moridekayi ndemera ngeyo no gupfa niba no gupfa ndi upfe kuko yaramaze iminsi avuye kureba umwami aragenda hanyuma ubwoko bw'Imana buratabarwa natwe turagusabye rero nk'abagore ngo duhe ubwenge muri nyawe aravuga ngo abagore b'u Rwanda muze twitabe Yesu natwe turagusaba kugira ubwenge bwiza ubwenge buzima bwo kubaka ingo zacu twashakanye bwo kwita ku bana bacu bwo kwita ku miryango twashatsemo bwo kumenya itorero n'igihugu mwami w'abami turagusabye ngo ujye udushyigikira kandi udushoboze uko twebwe ntitwabasha kuba amatabaza ntitwabasha kubigeraho
ari kudushyigikiye tuzi ko twabibasha, izina ryawe nirihimbazwe. Kandi ubwo twise amatabaza turi amatara nyine ari ahirengeye, kandi itara ngo riri ahirengeye nyine rigomba kumurika hose, dushoboze kuko dushinzwe byinshi, dusabwa byinshi, utabanye natwe ntabwo twabibasha. Nuko rero turakwingize ngo dufate dukomeze muri uru rugendo. Uwiteka Nyiringabo niwe ujya uha intege abananiwe, niwe ujya uruhura abarushye, kuko niko ijambo ryawe ribivuga. Nubwo tubivuga gutyo si uko tuyobe ko hari ibiturushya n'ibitugora, ariko Kristo uri mu ruhande rwacu. Amina. Iyo uri mu ruhande rwacu uradushoboza, uratwigisha, uratwereka, ukatuyobora inzira dukwiye kunyuramo. Uwiteka Nyir'ubutware, ijambo ryawe ryarabivuze ngo uzakuyobora inzira ukwiye kunyuramo, ngo ahataringaniye mparinganize, inzugi z'ibyuma ukazicamo kabiri, imiringo ukazicamo kabiri, n'ibihindizo by'ibyuma inzugi z'ibyuma ukazikingura, ibihindizo nabyo ukabicamo kabiri. Mana nushimwe, nta kikunaniye ndabizi neza. Kandi iyo umuntu akwishingikirijeho umushoboza kugera kuri byinshi, kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo kuko ikomejeho uramurinda akaba amahoro mase, kuko akwiringiye. Nubwo tunyura mu makuba no mu byago n'ibiturushya by'uburyo bwinshi, kandi koko n'iby'urugo n'ikintu gikomeye, n'umutungo ukomeye, umuryango warawuremye kuva kera, uragwa guhera muri Edeni, uyu munsi ntabwo byabura Mwami, ariko uri mu ruhande rwacu, uratwubakira bikemera, ukaduha kurera abana ari indahekana, bagakura bagahesha ababyeyi ishema, bikatunezeza, ukaduha kubwiriza abantu ubutumwa bakabumenya bagahinduka, ukadushyigikira muri byose, ukadushoboza mu bitugora, mu bukene, mu ntambara, mu ndwara, mu bibazo by'uburyo butari ukabana natwe. Yemwe n'ibisubizo hari igihe bijya bigusha abantu, aho hose ndakwinginze ngo ujye uhahagarara, wigisha abantu kubana nawe uko bikwiriye, kandi udushoboze. Urakoze, urakarama, uri umwungeri wacu mwiza, amina, utwitaho uko bwije n'uko bukeye. Ngaho dushoboze Jacques, ujye umushyigikira muri uwo murimo. Uwiteka Nyiringabo bari budukurikire, ntituzi uko bangana, ariko buri wese turamukumurikiye, imitima yabo yigenderere, kandi ujye uduha kumbuza akanwa kacu ubwenge. Uwiteka Nyiringabo, kandi itegeko ryacu rive ku rukundo, kugira ngo tudahura n'ibihano by'uko abana bananirana, by'uko abagabo bati ngo bijya bibaho, abagore bagoranye. Uwiteka twigisha ibikwiriye byo kubaka umuryango nyawo, kandi ufashe utekanye uhamye, ndetse Mwami utwigishe no kubasha kubwiriza abantu ubutumwa bwiza, barebera ku ngero zacu, batareba ibyo tuvuga gusa, ahubwo tubabera urugero. Yesu, tubabera urugero rwiza. Urakoze, komeza kutugira neza no kudufasha, kandi Uwiteka Nyiringabo muri uru rugendo tugenda uzaduhe kururangiza amahoro. Urakoze, urakarama, turagushimiye kumva gusenga kwacu. Twavuga byinshi, ariko tuzi icyo no kutuzi, kandi utwitayeho, tukubwira bike nk'abana b'abantu, ibyo dukeneye byose ukabiduhera ubuntu, kuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Ngaho komeza kuganza no kwigaragaza ku bw'ubuntu bwawe bwinshi, mu izina rya Yesu, amen.